Amazuru aramurika, n'amahanga akabibona. Kapiteni haramurika, n'amahanga akabibona. Banyarwanda, Banyarwandakazi, bacunguzi, bacunguzikazi, inshuti z'urugaga rwacu FDLR, mumaze iminsi mwumva ibibera ino aha mu mashyamba ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho Kagame na FPR Inkotanyi ye bifashishije ubutegetsi bushya bw'iki gihugu, bumvikanye gukomeza guhohotera impunzi no kuzica urubozo amahanga arebera. Nk'uko twabyiyemeje mu ntego yacu yo kurinda impunzi no kuzirengera, dukomeje kwitanga tugerageza gukumira ibyo bitero. Gusa rero ntabwo byoroshye, kuko impunzi zimwe zicwa, izindi zigafatwa bugwate, ndetse no muri twe hakabonekamo ibitambo. Ariko ibyo ntibiduca intege, urugamba rurakomeje kandi twizeye intsinzi. Tugomba kwimenya, kandi ngo hafashwa uwifashije. Igihe cyo kurebera no gutegereza ko amahanga azarengera Abanyarwanda cyararangiye, kuko twabonye ko ntacyo yigeze atumarira. Igihe kirageze rero ngo duhindure imikorere. Nta kundi gutegereza, kuko ntako tutagize ngo twerekane ko twimirije imbere ubwumvikane n'imishyikirano. Ariko ibyo Kagame na FPR Inkotanyi ye ntibabikozwa. Intego yabo ni ukurimbura impunzi aho ziri hose, hakoreshejwe ingufu za gisirikari n'amarozi, nk'uko bikomeje kugaragarira buri wese, kugira ngo hatazagira n'usigara wo kubara inkuru, maze Kagame agakomeza gutegeka u Rwanda yica agakiza nk'aho ari akarima ke bwite. Ntabwo tuzakomeza gutegereza. Imyaka 29 ni myinshi Kagame na FPR ye batangije intambara ibuza amahoro Abanyarwanda bose kandi b'amoko yose. Ubu igihe kirageze cyo guhagurukira rimwe nk'uwitsamuye, buri wese agatanga inkunga uko yifite, kugira ngo turwanye twivuye inyuma uwo mwanzi gica w'Abanyarwanda, kugeza twivanye twese muri aka kaga badushyizemo, Abanyarwanda tugasubirana amahoro, impunzi zose zigataha zemye, maze iziri mu mashyamba ntizishiriremo, kandi ntawe ugizwe ingaruzwamuheto. Ni muri urwo rwego FDLR isaba amashyaka yose n'imitwe yose ya gisirikari yumva ko biharanira koko impinduka mu Rwanda, guhuza imbaraga mu kurwanya iriya ngoma ngome nkoramaraso y'igitugu ya Paul Kagame. Hagati aho turasaba gutera ingabo mu bitugu abacunguzi n'abacunguzikazi ubu bahanganye n'umwanzi ku rugamba, buri wese uko ashoboye. Mwisuganye, ababishinzwe bazatugezaho inkunga zanyu. Urugamba ni rurerure, ariko tuzarutsinda. Ni ugukenyera rero tugakomeza. Imana yo igena, yo kandi itarigeze idutererana kugeza ubu mu nzira ndende twaciyemo, izaduha gutsinda nta kabuza, kuko urugamba turimo ni urwayo. Twizeye ko iri jambo tubagejejeho nk'umuyobozi mukuru w'urugaga FDLR rizabafasha kurushaho kwitabira urugamba rwo kubohoza u Rwanda n'Abanyarwanda. Mugire amahoro. Hamas, Hamas, ab'inyuma mwe Hamas, ab'imbere na Hamas, abo hagati Hamas, amazi barayajya Hamas, haba muri sipi Hamas, haba muri koro Hamas, koroseke Hamas, na korosedu Hamas, bose barayajya Hamas. Zongwe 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 zongwe.